Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwe mudukurikiye ku mbuga nkoranyambaga zacu: YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter. Mukomeze kubana n'imbaraga z'Imana. Uyu munsi rero turareba igituma benshi bashobora kwiga imodoka bakayimenya, ariko bagera mu kizami bagatsindwa. Aho waba ubizi rero, kurikira Maître Cisse urasobanukirwa. Umwe yarambajije ngo: "Nize imodoka kandi niga neza, ngeze mu kizami nkora amakona ndayatsinda, nkora parking ndayitsinda, ariko ngeze muri circulation ndatsindwa." Nyumvira kandi, ni gute umuntu yaba yarize imodoka neza yagera mu kizami agatsindwa ikizami cya circulation? Kandi icyo kizami ni ingenzi yuko ugomba kugikora. Muri circulation babazamo ibintu bigiye bitandukanye. Iyo utazi amategeko y'umuhanda birakugora cyane. Umwe yarambwiye ngo: "Natsinzwe n'ibinyoteri." Ndagira ngo nkwibutse iki kintu kimwe, unkurikire kandi untege amatwi. Iyo uri mu kizami ugashyiramo ikinyoteri hakirimo ikindi kinyoteri, icyo gihe uba utsinzwe. Iyo uri mu kizami cya circulation bakakubwira guhagarara ukibagirwa double kinyoteri, uba utsinzwe. Iyo ugiye guhagarara ushyiramo ikinyoteri cy'iburyo, wahagarara ukagikuramo, wamara kugikuramo ugashyiramo double kinyoteri, ubwo ukaba uratsinze. Bakubwira guhaguruka ugakuramo double kinyoteri, ugashyiramo ikinyoteri cy'ibumoso, hanyuma ukitegura guhaguruka. Mubwire neza uwo nkurikiye, iyo bakubwiye ngo hagarara, ntabwo bakubwiye ngo uhagarare, ahubwo baba bakubwiye kwitegura guhagarara. Ugomba kubikorana ubuhanga n'ubwitonzi ndetse n'ubushishozi. Ibyo ngibyo biragufasha cyane. Iyo urimo urakora ikintu ugitekereza, wumva neza ko ukizi, bibasha kugufasha, kuko gutwara imodoka ni ibintu buri muntu wese uri kwiga agomba kumenya kandi akabikora neza. Iyo urimo kwiga rero ugomba kubizirikana, kuko ntabwo ugomba kubikorana igihunga, kuko iyo ukorana igihunga ibintu bibasha kutagenda neza. Hari ikindi gikunze gutsinda abanyeshuri: iyo ushyizemo ikinyoteri cy'ibumoso hakirimo vitesse yo gusubira inyuma, ibyo ni amakosa. Si byiza gushyiramo ikinyoteri cy'ibumoso hakirimo vitesse yo gusubira inyuma. Ibyo ngibyo ni amakosa, uzabyirinde cyane kugira ngo utazatsindwa, kuko iyo ushyizemo ikinyoteri cy'ibumoso hakirimo vitesse yo gusubira inyuma, uba wagaragaje ko ugiye kujya imbere kandi hakirimo vitesse yo gusubira inyuma. Icyo gihe hari igihe uba utsinzwe. Ikindi, iyo ugeze ku cyapa bakakubwira ngo injira mu cyapa, ugasanga nta modoka irimo cyangwa se nta kindi kinyabiziga gihagazemo, ugomba guhagarara muri icyo cyapa ugihejeje kugira ngo bize kugenda neza. Ayo ni amabwiriza ugomba kuyumvira kandi ukayakora neza kugira ngo ubashe gutsinda ikizami cya circulation.